Turonge turagarutse kuri izi mike zacu kuri mikro zacu niwe mwa mutumenyereye no muhungu wanyu Simpo muranzi neza cyane mu byukuri muri abantu badanje kuba mudukurikirana subscribe share comment ni ibintu by'agaciro muduha mu byukuri rero muratumenyere mu kiganiro cyitwa story cyitwa story show noneho twaragihinduye ubu turi gukora ikiganiro cyacu cyitwa Simpo show ni ikiganiro cyiza noneho nizere ko muzaryoherwa bikomeye uyu munsi ngiye kujya nza hano kuri izi mikro buri munsi mbazanira umuntu mbabwira ngo niki tugiye kuganiraho nabwo ari bya bindi mwari mutumenyereyeho nzajya mbazanira umuntu mubaze ibibazo bitewe n'ukuntu twateguye show yacu muzaryoherwa bikomeye hanyuma nawe asubize ukabyumva nawe ningutumira uri kundeba nawe uzasubiza ukubyumva cyangwa se nawe uzaburi uwo ukubyumva niko uzansubiza ni kiganiro cyiza cyane bisaba gutyaza ubwenge gukora ukubyumva ndagira ngo rero mbereke uno munsi umuntu turi buganire muramumenyereye ariko ndabizi neza ko uyu munsi muri iki kiganiro ameze nk'umutumirwa niyo mpamvu ushaka ko yivuga mwarimu mumenyereye kuri YouTube yacu twaganiraga twahoranaga ariko nawe ndagira ngo ndebe ese ubwenge bwe buracyaye mumwereke ndagira ngo mumubone nawe mwakire kuri micro abasuhuze atubwire ukabyumva ubundi mbatemo walahi musore wanje welcome kuri Mike. So what's up mezeye mutsinize ko mumeze neza ni wa muhungu wanyu wize ngarame bitari ngombwa bitagenda neza byose imitangarama ndashikana no tugiye kwa ibintu birenze byatanje ya hanyuma rero ndagira ngo nkubaze ikibazo kimwe cyonyine ikibazo cyanjye cy'ambere kiragira kiti uramutse ufunzwe bagushinza ko wishe umuntu ukagenda ugakora igifungo cyawe ukakirangiza ukagaruka aho twita mu gihugu sinzi niba aho buvuye wenda atari mu gihugu ukagaruka hanyuma ugasanga uwo muntu ni muzima afite ubuzima buzira umuze ndetse arakuryoshya muri ubu buzima turimo wakora iki so bakamfunga cyane banzita kwica umuntu bakagukatira just nka bakamfungura nkaza ngasanga ari muzima yego nahita nongera nkamwica reka none se ubwo waba umwishe gute impamvu wahitumye nyine wowe hari ikintu tari kumva byo urumva bamfungiye kunamwishe uri kumva none aho just baramfunguye nsanze ari muzima ese wowe wibwira yuko kuba wamwica igifungo wafunzwe cyaba gihagije cyangwa bakongera bakagufunga no burya reka nkubwire birumvikana kuko nangiye gufungwa bwa kabiri namfungiye ukuri Ntabwo kwaba ari ukuri. Gutese kandi impamvu nge ntekereza ko kwaba atari ukuri ntekereza yuko wakakwiye ahubwo kugenda ukamurega bakaba guha n'indishyi cyane nk'umuntu uvuye muri gereza warubabajwe n'ikibayeho mu buzima bubi hanyuma ahubwo bakaguha indishyi y'akababaro ukaba noneho wanaza mu gihugu wimereye neza niyo ndishyi bayiguhaye Simpa ari kitari kumva neza ira myaka yo bakatira umuntu wigwisha umuntu ni ingahe ni mbiyo hagati ya 25 na 20 ku muntu wisha umuntu I think nabo bizereza ko nayo maze wumva iki kintu uburemere bwacyo imyaka 20 cya 26 urakumva ukuntu ingana ubura njewe mfite 20 njyo nazabwa ngo wazaza ufite 45 sase rero nabo nabumenyere n'ubundi wabumenyere nabamenyereye nahita nkwica n'ubundi nkazasubira nkahita nsaziramo fresh kuko mu gihe nuko uvuga ngo tugendeye ku buzima turimo none ahanga dutekereza ko dushobora kumara imyaka 70 n'urugero niba uzamara imyaka 70 havuyeho 45 hasigaye ngahe 30 ni 30 ubwo 70 40 nuko uramo 45 25 iyo 25 bayigukubisemo nka miliyoni 10 zindishye z'akababaro ukazibaho neza utongeye gusubira muri gereza sibyo byiza aya umva nkubwire rero uri ikintu cya mbere ariko basi wari wafungwa n'amezi abiri wumve oya njewe ntabwo ndi kuburemere bwo gufunga ko waba ugiye kubisubiramo niba bemereye ko waba ugiye kubisubiramo nabatubiye mu rugo 10 naba ngiye mu rugo mana uzi kukubwira ngo wishe umuntu ariko ikintu wishe umuntu noneho urakoze igifungo urasoje uratashye usanze umuja 10 arakeye fresheri za danje ese ubwo njye gukubaza imyaka veni urayizi yo gufungwa reka ngo nani wapi ubwo nyikubona banyarwanda njye nyikubona
noneho nakwihanya cyane none nagikora cyane cyuko kimeze n'ubufeshi banyarwanda banyarwanda akazi ntabwo bino bintu twabyumvikana oya oya nabo bara nabo wo kubyumva ukuri kure bino ino ntabwo bino bintu twabyumvikana aho uko byasa kose gusa nizera yuko njewe ku giti cyanje nafata nkagenda nkamurega bakampa indishyi z'akababaro hakugira ngo mbe nasubira muri gereza kugira ngo wewe uri kuri tureba nawe wandike muri comment wewe wakora iki ari wowe ese wowe bagufunze bakuziza umuntu ukazagaruka musanga mu gihugu wakora iki ndagira ngo ubibonaho muri comment mumbwire ni njye uri mukuri njye namurega bakamirishye zakabaro umuvandimwe aravuga ati njye namwica ese simple njye kukubaza none hari ibintu utaho numva neza amazi kumva uzi yuko nubwo umuntu wenda aba yarakugambana ugafungwa wenda nkuzi wenda uzi abintu runaka ati no kwica umuntu nge ndabyumva urabyumva neza akakugambana naho utanamwishe basi wenda ni cyaje kubye bya kwica umuntu ni cyaje gukomeye cyane wenda yibereye handi hano urabizi iyo ufunzwe n'umuntu wishe umuntu ntabwo ufungwa nk'abantu wibye ibigori mu murima cyangwa se wa bwo kubisa umuntu ku muhanda wa like ufungirwa noneho ahantu noneho mani hawe wenyine muri ba ruharwa niko njya numva noneho uri kumva ha handi bagushyira mu kumba nyine ha handi hawe tu ari kurya runeho mani ugiye gutegunze izo miliyoni vere se ngo nazikoresheje mu mutwe hamaje kwangirika n'umundi nta kinyo ifite oya uko byasa kose nasubira mu rugo 10 uko byasa kose miliyoni 10 baziguhaye cyangwa se 15 ntabwo nzayo baguha ariko yagufasha ukisazira neza utongeye kujya gusazira muri gereza rero ibyo byamacinga mani akaryoshye rero ntabwo agaryoshye ni gahora mwitama muri abantu banje badanje dukunda share mutweka comment muduhereza ubufasha bwose muduha turabukunda nakagaruka iyi yari simple show.